Nabatijwe maze kubatizwa, kuko iwacu twari abantu b'imbere mu idini cyane. Ndakura ngira imyaka 10. Ibyamamare.com. Mu gihugu cyacu habaye intambara. Muri iyo ntambara niho ababyeyi banjye n'abavandimwe banjye nibwo bapfuye, bapfira muri kiliziya ya Musha. Ariko jyeweho Imana irandinda, ingirira neza. Icyatumye indinda rero, ubu ngubu nibwo ndimo kugisobanukirwa. Mu 1995 nabonye umuryango undera, warandeze, nkaba neza, nta kibazo. Ariko nari mfite ikibazo nanjye ntazi aho cyavaga, cyane cyane ko ibyari bimaze kumbaho byari ibintu bintunguye. Kubyakira byabaye nk'ibibanza kunanira. Nabanye na mubyara wanjye, yarandeze. Nabaye nk'umuntu ufite ikibazo mu mutwe, nabo ubwabo badasobanukiwe. Hafi yo mu rugo haje gutangira ishuri rya segonderi rya Lycée des Lumières ry'i Remera. Iryo shuri ritangira, niryo shuri rya mbere ryatangiye i Remera, kuko hari hafi yo mu rugo. Byabaye ngombwa yuko anjyana gutangira nanjye kwiga, ndabimwemerera. Umunsi wa mbere turi bujye kwiga, narabyutse nditegura nk'abandi banyeshuri. Twaragiye, tugeze ku kigo tugiye gusaba ishuri. Maze kugerayo nahuye n'ikibazo aricyo nshaka kubabwira, arizo ngorane nagize mu buzima, na n'ubu ngubu ari byo bibazo nahuye nabyo. Abantu benshi banyitirira amateka y'ibyo bibazo nahuye nabyo. Mu kujya kwiga kwanjye, nagiye nk'abandi bana, nagiye kwaka ishuri nk'abandi bana, njya kwiga nk'abandi bana, ariko nahuye n'impanuka mu buzima nanjye ubwanjye yantunguye. Ibyambayeho, ntabwo iwacu bakoranaga n'abadayimoni, ntabwo iwacu babandwaga, iwacu ntibaterekeraga, iwacu wari umuryango wa gikristo. Ariko ibyambayeho nabonye yuko ari impanuka nagize mu buzima. Ibyambayeho ntabwo nabyihamagariye. Tugiye ku ishuri, nahuye n'umwana usohoka kwa diregiteri, ngewe ninjira. Ambonye arandamutsa, anyereka ko anzi, nanjye nanga kumwirengagiza, ndamuramutsa. Arangije arambwira ngo: "Mbega witwa nde?" Ndamubwira ngo: "Nitwa Alice." Arambwira ngo: "Eee," ngo: "Nanjye nitwa Alice." Arangije arambwira ngo: "Kandi nari mbizi kuri buze kwiga hano." Numvise ibyo ari byose ambeshya, kuko numvaga ntaho anzi. Narakomeje njya kwaka ishuri, ndagenda, diregiteri aduha ishuri. Amaze kuduha ishuri, narasohotse njya kureba ishuri yaranyoherejemo, nsanga wa mwana yandindiriye ku muryango. Arangije arambaza ngo: "Harya witwa Alice?" Ndamubwira ngo: "Nitwa Alice." Arambwira ngo: "Nagewe nitwa Alice." Arambwira ngo: "Kandi nari mbizi kuri buze kwiga, kandi ni wowe nari ntegereje, ngwino tujye mu ishuri." Uwari yabonye yuko mbonye inshuti, arangije ansezeraho, arambwira ati: "Sawa, bye, genda utangire amasomo kandi ugire amasomo meza." Umwana yaramfashe, turagenda, dutangira amasomo. Tukigera mu ishuri, nasanze intebe zose ziriho abanyeshuri, ariko hari intebe y'inyuma itariho umunyeshuri n'umwe. Arambwira ngo: "Jyewe nawe ndaje dutangire kwiga, kandi tuzajya twicara hariya jyewe nawe." Twatangiye amasomo, turiga. Nkurikiranye ubuzima bw'uwo mwana w'inshuti yanjye, nsanga n'umwana uzi ubwenge. Ibyo twigaga adahari yarazaga akabitsinda, ibyo twize ahari akabitsinda. Ariko njye nkagira ngo ni ubwenge karemano, ni ubwenge asanzwe afite, ni ubwenge wenda niko mu muryango wabo bimeze. Ariko kuko niho ubwenge bwanjye bwashyikiraga. Nabanye n'uwo mwana, tubana, twiga nta kibazo. Nanjye ntangira kugira ubwenge, ariko atari ubwenge mu by'ukuri mfite, ahubwo ibyo baduhaga gukora, habe interrogation, we yaranyerekaga ku buryo nyitsinda. Yaba ari mu kizami, bamushyira muri local ya mbere, bakanshyira mu ya gatanu. Najyaga kubona nkabona umwana twegeranya ampereje urupapuro, nareba nkabona umukono ni uwa Alice, nkibaza aho ruturutse, ariko simbihe umwanya munini. Ngewe nkasubiza ikizami, karometa, nkatangira kugira ngo ibyo ari byo byose nanjye ubwenge narabumenye, naho nta bwenge namenye, ahubwo we afite indi myuka akoresha. Alice nahuye nawe, Alice nabanye nawe, Alice nabaye inshuti. Ibyamamare.com. Twaramanutse, tumanuka mu Gihogere, dufata Nyabisindu, turamanuka hasi. Murabizi, kubazi mu mujyi wa Kigali, hagati ya Nyabisindu no hakurya Kibagabaga harimo irimbi ry'i Remera. Muri iryo rimbi harimo inzira, ni inzira nyabagendwa irimo. Twafashe. Twafashe iyo nzira turambuka, nta n'umutima nigeze ngiraho kumubaza ngo mbega turimo turajya hehe. Numvaga ibyo ari byose amaherezo turi bugere iwabo. Tugeze aho nakwita hagati no hagati mu irimbi, aho umuntu areba hakurya Ikibagabaga, yari ari imbere, yewe ndi inyuma ye. Ibyo mbabwira ni ibintu byambayeho saa 4 z'amanywa. Ntabwo ngewe narose, kuko nararose nabisobanura mu buryo bw'inzozi, nareretswe nabyo nabisobanura mu buryo bw'iyerekwa. Ibi ngiye kukubwira ubitandukanye no kurota cyangwa se no kwerekwa. Ni ibintu byambayeho jyewe saa 4 z'amanywa, n'umubiri wanjye n'ubwenge bwanjye n'amaguru yanjye. Yari ari imbere, jyewe ndi inyuma. Twari hagati no hagati mu irimbi, muri kimwe cya kabiri cy'irimbi. Yarahindukiye areba ku ruhande. Arebye hari igituro, hari umusaraba, bigaragara ko hahambwa umuntu. Yarahindukiye arareba, abona hari umusaraba, ava mu nzira twari turimo, aragenda ajya kuri wa musaraba. Nasigaye muri ya nzira mpagaze. Ageze kuri wa musaraba, yapfukamye imbere y'umusaraba arasenga. Njyewe nagize ngo arimo arambeshya, kuko kuva twabana nari ntaramubona nabi. Yarapfukamye arasenga, mbona arimo arasenga. Yewe, uko nakagize ngo arambeshya, nkamubwira nti nyamara aho hantu ni habi, ni kandi amagini aragufata. Sinkamenye ko ari we gini. Ndakomeza ndamubwira nti amagini aragufata, kandi abadayimoni baragufatira aho ngaho, amagini yo mu marimba aragufata. Ngira ngo mutere ubwoba, sinkamenye uwo ari we. Yarakomeje arasenga, nanjye ngira amatsiko yo kureba ibyo asenga, kuko yari amaze umwanya asenga kandi mbona nta kintu abaye. Nanjye navuye mu nzira nari ndimo, ndagenda ndamwegera iruhande rwe, hafi ye, ngira ngo numve ibyo avuga. Nagiye kumva numva ntavuga mu Gifaransa, ntavuga mu Cyongereza, ntavuga mu Kinyarwanda, aravuga ururimi ntabasha kumva. Ntega amatwi ngo numve ibyo avuga neza. Yavugaga indimi ntabasha kumva. Ngira ubwoba bwinshi, umutima wanjye wafashwe n'ubwoba, numva ubwenge bwanjye burimo buragenda buhagarara. Sinari mbashije gutekereza ibyashize cyangwa se ibiri buze. Ubwenge bwanjye bwabaye kuba ugenda buhagararira aho ngaho. Yarakomeje arasenga. Yasenze nk'iminota 3. Nyuma y'iminota 3 nagiye kureba nanone ngo mwitegereze, nsanga ya sura yari afite irimo iragenda imuvaho. Bwa bwiza yari afite burimo buragenda buhunguka, busa nk'ubutakara. Agenda ahunguka kuva ku mutwe, agenda ahunguka igice ku kindi paka kugera ku mano. Yagendaga asigara ari nk'amagufwa gusa. Yari ameze nk'ikintu nanjye ubwanjye ntashobora gusobanura aka kanya. Naramwitegereje, ubwoba buranyica. Nta hantu nari mfite ho guhungira. Nahamye hamwe mpebera urwaje, ariko inuma y'inyabugingo itorera mu itongo ry'uwihiga. Uko yagasenze, amaze guhinduka, yahagurutse aho yasengeraga. Nagiye kubona mbona aho avanye amavi haratitira, haratigita cyane, haratigita cyane. Nagiye kubona mbona aho twari duhagaze imbere yaho, aho akuye amavi hariyashije, hamera nk'uko ubona imisozi kwa kundi inkangu iza igacamo umusozi kabiri. Nuko nabibonye n'amaso yanjye, hacitsemo kabiri hariyasa. Nagiye kubona mbona ingazi imbere yanjye, mbona ama escalier. Hari icyo nabonye. Kuva nabana n'uwo mwana w'umukobwa Alice, yaratarambwira nabi, yaratarambwira ikintu kimbabaje. Yarahagurutse, kuko yari yamaze guhinduka. Nanjye ubwanjye ntamutinye, mbona ko ari ikindi kintu ntazi ubwoko ubwo ari bwo. Arangije amfata ukuboko, arambwira ngo cishwa hano. Nagiye kubona mbona ingazi, mbona escalier. Yafashe ukuboko tumanuka twiruka. Ahantu twamanutse iminota 30, nahazamutse umwaka n'amezi 4. Kumanuka biroroha, ariko kuzamuka ni izindi mbaraga. Urugero rwa hafi, uzarebe: gukora ibyaha biroroshye, ariko kubyihana birakomeye. Kugwa biroroshye, ariko kwihana birakomeye. Nagiye mfite imyaka 11, nibwo nakundanye n'iryo gini, ngira ngo ni umuntu muzima. Nk'uko mubibona kuri iyi foto, niko nagiye ngana. Mfite imyaka 11, ni uku nguku nanganaga. Ahangaha nari maze icyumweru kimwe ngiyeyo. Ibyo ni ibintu byambayeho saa 4 z'amanywa. Kugira ngo ubwire abantu ko ikuzimu habaho kandi ushobora kujyayo n'umubiri, ntibyoroshye. Ariko amasi ni menshi, nanjye hari sinagezemo, kandi iyo si mu minsi 7 nayibayemo n'umubiri wanjye, ariko nyuma y'iminsi 7 ntabwo nari nkiyibamo n'umubiri wanjye. Twamanutse twiruka, twahuye n'abaje kutwakira. Nageze mu isi y'imyuka mibi, nageze mu isi ya gishitani, nageze mu isi abantu benshi batazi ko ibaho, nageze mu isi nshaka kubasobanurira, nageze mu isi iteye ubwoba. Ni isi butira cyangwa ngo buke, bihora ari nko mu kabwibwi. Abari baje kutwakira bari abantu bafite amashusho ntasobanura, ariko hari n'abandi bari bafite imibiri yabo. Narabitegereje, n'ubundi ubwoba burangije, ariko nabonaga ko nageze ahantu hadasanzwe, cyane ko n'uwari inshuti yanjye yari yamaze kumpindukana. Nari namaze kubona yuko ari ibintu bikomeye. Nategereje ikiri bumbeho. Bamaze kutwakira, baratujyanye, batujyana ahantu mu kazu gatoya. Kari akazu karimo amafirigo gusa. Ayo mafirigo, umwe ngiye kubona mbona afashe isiniya iriho icyuma kinini kibengerana, yegera firigo ya mbere. Nari nzi ko bagiye kumbaga, n'ubundi ubwoba nari nkibufite kuko nari nambaye uyu mubiri. Uwa kabiri afata isiniya iriho ibikombe bibiri binini, yegera firigo ya kabiri. Uwari ufite icyuma ku isiniya afunguye, ngiye kureba mbonamo uduhanga tw'abantu n'amaguru y'abantu n'ibihimba. Yafashe cya cyuma, akata inyama, ashyira ku isiniya. Uwa kabiri yegereye firigo ya kabiri, afunguye, ngiye kubona mbonamo ibijerekani binini byuzuye amaraso, asuka muri bya bikombe, dore ko ugiye iburyo yasaza zirya ari mbisi. Bamaze kuzimanira abashyitsi, Alice yaranyitegereje, arandeba, arangije arambwira ngo: "Sawa, bye, ntabwo tuzongera kubonana ukundi." Mission ye yari afite kuri jyewe yari ayirangije. Nta n'ikindi kintu nari ngipfana nawe, nta n'ikindi kintu yari akinshakaho. Nagize ibyago mu buzima. Abandi bajya aho hantu babitekerejeho, bagiye gushaka ubutunzi, abandi bagiye gushaka icyubahiro, abandi bagiye gushaka ubwenge, ariko jyewe byarantunguye, ni ibintu byambayeho ntiteguye. Alice amaze kugenda, baramfashe, abagombaga kunyigisha banyigisha iby'iyo si ngezemo. Nize amateka menshi y'iyo si, banyeretse ibintu byinshi byo muri iyo si. Barambwira ngo bagomba kuntembereza ahantu henshi, barambwira ngo kandi jyewe nzarahirira indahiro esheshatu gusa njye kuba muri Amerika, nzajya gushinga y'idini, kandi iryo dini rizaba ari idini ryitabiriwe n'abantu benshi. Ubu mba ndi umuyobozi w'idini runaka muri Amerika, ndi umuntu ukomeye. Ariko umugambi w'Imana ku muntu ni mwiza, ntabwo ari mubi. Imana hari icyo yari yarantekerejeho kera mbere y'uko ibyo ngibyo bimbaho. Imana yamenye nkiri urusoro mu nda ya mama. Imana nishimwe. Hari ikintu nabonye rero bariho banganiriza. Umwe muri bo yambwiye ko agiye kuntembereza, akanyereka isi nagezemo, ngomba kuyiga nkayimenya, kandi nkajya asobanura iby'iyo si neza ku muntu wese ubashije kunsobanuza iby'iyo si. Barantembereje, natembereye ahantu henshi, ariko hamwe muho natembereye, kuko ubu buhamya bwanjye bufata nibura iminsi 3. Muri iyo minsi 3 rero, iyi CD ni ntoya cyane. Ni ukuvuga ngo ndababwira nibura bimwe mu byo nabayemo.